Ndavuga Imana y'inyamaboko, ndavuga Imana n'abantu, ndavuga Imana ikora amanywa. Yesu, Imana y'inyamaboko. Naye. Haleluya. Iwe, utwo ni uduki turi kunyarabiriza ku mutwe? Izi ni bling. Ya, utatse neza mwa. Ese ndi ikirugu? Baguhe n'utwo kumunkunyabikeho. Ariko umutipe ni umusazi. Ese ntabwo ubona ko yataye umutwe? Si wowe muri mubi. Ahubwo uri muri iki? Ubwo umwe yikinze mu wundi, mwiyegekanyeho. Niko da, hagarara aho. Ubwo mukeke ugukinduye gute? Mbese ubu bimugezaho bituzura mu bwango bicagashijwe n'iki? Arabigeza kuri ine. Kandi nsado niyo mpamvu nsigaye ndayoberwaho ibihombo ndi kubikura. Nta soni! Ubwo ibi biryo umwana uriye ni ibyangahe? Yaguhaye miliyoni? Ariko nsa cyangwa muraziranye? Ziba iki kirayi gikwiye kuvaho. Wakwarura umuntu ibi birayi byose, yaba yishyuye umufuka rwose. Dore uramenya kuvuga, uramenya gutanga ibiryo bihwanye n'amafaranga bakwishyura. Nk'ibi ngibi reba, kimwe, bibiri, bingahe? Mana, ko bikwiye kugabanyuka. Naye. Ibyo wabimuha byose. Abantu bagasigarana. Nawe nimba warundaga igitiyo, nimba ari iki, ubu koko warundaho ibiryo bingana gutya bikaba bikwiye? Nawe mbese ubyitegereza, urebe ubu, urebe ntabwo baguhaye uje ngo byahurira. Niyo mpamvu. Biracyari byinshi ntonde. Ushaka kubimara. Nakavaho ubwo mutete birate buhana na uzangombya. Garuka hano, garuka hano, garuka hano. Iki tutira. Niba udashaka ko, urwo rwasamite imite urushwanyaguza, ndakubwiye ngo mpereza inyama twumvikanye hano ngaho. Mpereza inyama twumvikanye aha ngaho. Ibyo numvikanye nawe bidadoke. Ibi biryo ni bibi. Hari ibintu ukinishaga buriya. None iyi myenda irageze hano gute? Iyi myenda yageze hano gute? Ukuri ntabera nabyuzuye. Umva amabwire sha, umva amabwire. Iki cyaha kiraramuka kigize uwo gihama muri mwe, arakatirwa imyaka 25. Nihataboneka nyir'ino myenda, Ariko mwese turabajyana. Ariko se ubundi barinze kubakatira 20? Izi njiji mwazikubise burundu. God have mercy. Tubavangure, tubikore. Muyobozi, si ubizi? Ubizi gahunda kuyawe. Naye. Ko nta hantu huzura. God have mercy. God have. Nyongera udakora. I want problems always. God have mercy. God have Wetin be this? Jesus! Umunsi wigeze kwakira abagabo benshi rimwe ku munsi ni nk'umunsi waba warakiriye abagabo bangahe? Batandatu, batandatu 10. Ariko nari nshyushye hano i Kigali, moto yantwaraga yamvanaga mu rugo ikongera ikanangara, nkabwira umumotari: "Petit yangu, parika hari igihe nsohokera hano, niwe uri bunjyane." Kahicara, mpita mparika ku kindi gipangu, nkafata andi, nkabwira: "Guma aho, niwe uri bungeze mu rugo." 10. Batandatu urabahetura ku munsi? Sinzongera kuwubonara. Ubu se wabapeza koko n'ubundi batandatu? Sha, wabyore ko nawe ari amafaranga babapeza. Abagabo 100 uzi ko baguhereza amafaranga batema? Nanga igihombo nka buriya. Niwambwira ati: "Mwana, mbere yo kuguswera ndabanza nkurye ingumi senkana." Wakwemera? Sha, byihorere. Ku biceri yewe wazinkubita bu. Yajyaga atubwira ati rero, ati isa wanjye arankopa ngo reka, ngo nta kibazo, ngo biterwa n'ukuntu ngo wabanye n'umuntu, ngo njye ngifite amafaranga ngo namutagamo, nibyo? Cyane rwose, iyo yabaga ayafite yaramperezaga, tukinywera, tukirira, twanywaga nyine tukajya gucubana. Mwahaga mukagira gute? Tukajya gucubana. Gucubana? Gucubana ngo ni ukugira gute, gucubana? Guhuza ibitsina. We nayaga mwana mukajya gucubana ubundi siko ujya kuvuga ngo ntanabishoboye, ngo ni utuntu tatu? Ni tubiri nyine, ariko se ntawugupfubije nawe urajya ahandi barangize gahunda uremye. Kurengukira ngo ubonanye nawe ngo ije ngo kugaruka ngo atavuga ati none ntunzirikiye aho. Oya sha, nyine niko bimeze man. Njyewe mbana n'abantu neza. Ibaze ko umuntu umpa amafaranga mutamo fresh kuruta ubona kopi, cyangwa se nawe naba mbona yayampaye nk'uko yakayamaga akayabura, nawe yazagaruka nayafite nayo nkakomeza nkamuhereza. Ese ko nansi ko na Noheli muhungu wanjye, batogosa ubwonko ubasaze bareke babire. Iyaba ibi bintu wari wabishize kuri channel yawe yari guhita izamuka. Ndakwemerere gahunda, wowe urategura, wowe ubihorere bamuke. Motherfucker. Fatherfucker. Sisterfucker. Le monde part en couille. Nuko ubwo nyine njye mba nirinze kuvuga, urabizi uruwanjye, mba nirinze kuvuga nkicecekera, we bayaze gusa kandi n'ibicamo akaguha uzamubenura uzamutikure, njye rwose ntugire ikibazo. Peter Stidi mini koko nizangwa bunidara. Ndakumva papa. Sawa, bihorere bakomeze biyabize. Si umuntu se barabona riri buye itameneka cyangwa ni ibuye ritameneka? Nibakwihorere wigeragereze. Umaze iminsi unyereka ikimenyetso kuri Imana iri kumwe nanjye. Imana imaze iminsi imbwira ngo nzakugirira neza, nzakurinda. Nyuma y'uko nambutse yereka kuri kamera, ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe, mubwire ko namubonye mu nzozi arimo ararira. Nagiye kubona mbona madamu Asiya mu nzozi arimo ararira, ariko mbona marayika w'Imana amirije agatambaro mu biganza byanjye, arambwira ngo genda umuhanagure amarira. Kanguka umutima. Ngiye kubona mbona impeta irazengurutse mu kirere. Ngiye kumva mbona azamura ikintu cyitwa ikiganza, mbona impeta yinjiye mu kiganza cye. Ariko mbaza Imana ngo ese Mana, ko ndi kubona impeta umugabo ari hehe? Numva ijwi rimbwira ngo mwambike iyo mpeta. J'ai du mal à imaginer. Regarde ce truc. Hein? Izuba nabonye Nairobi. Sema haleluya. Utagize umwete w'igitaramo. Ko muraseka. Izuba nabonye Nairobi. Umuntu atagize umwete w'igitaramo yonywa gakonje. Kurumva mukabo tuzamureze cyubahiro. Ko murumva mwa basore eri kurumva. Akwiyamye ma. Akwiyamye sha. Ewe. Bita amabuno mato yirinda gusura. Kuri kose. Iyo asuze arisebya. Akandi ku mutima gusa nkakubwira. Nyine uri kuragereranya. Uri nyiramutemba-nshushu. Uri kureba no kuntu nyorosheje. Ariko dore ubwizanga. Ese niko uzi ko ponseze y'Imana ikozwe ukwayo. Aho dore shana, dore rasetse shana. Wongera useke turebe. Wongera useke. Wongera useke. Wongera useke ko gake. Mva kubwire rero ijyanye. Wowe ndi kubona utondetse guco koko. Ntondetse se ntondetse turabona ntondetse ku mushito. Dore amagorofa, dore amagorofa. None uragiye ibintu byawe urabiringanyiza dore ubwiza. Benye buraya busigaye burabamo amafaranga. Bareka nkubwira wakagabo wenda kwiyamye. Uburaya ndayi iwawe. Soni. Ubwo wabuze ibindi bintu nganiriza. Ubu abagabo babemera nanje nzaze. Ariko narenze ko uri umusore none burya uri umugore. Ceceka gasoma inguge. Harya niba nzibuka neza sinaherutse uri pasiteri. Harya. Ahubwo Yesu ashimwe mwa. Wenda wifate nko kurengera cyangwa kuja muri byinshi. Kandi sinkubeshe wenda ibyo mvugiye inkuru yose. Nyakubahwa. Wikuye mu maboko ya Roki urirukanka akebo kagiwe mugabo. Ibyo byereberetse. Kandi sinkubeshe wenda ibyo mvugiye inkuru yose. Nyakubahwa. Wikuye mu maboko ya Roki urirukanka akebo kagiwe mugabo. Ibyo byereberetse tube tubiretse. Nyuma yuko ngutumiye mu ndirimbo yanjye biticara wige nguse tuyifatanye tuyirekodingane nk'umujama wanjye. Wagiye unyerereza bingana gute cyangwe? Narakwihoreye. Ngiye kugukora surprise uzumva umuntu uzaza mu ndirimbo yanjye icara wige. Wowe uguzanicuza uticuza simaze kwicuza kangahe? Reba ukuntu mbivuga. Ukwishakira abagore kubera iki? Warongo umugore w'inzobe utari isilamuje nese wajya nuni wawe w'igikara. Nanjye ningira igihe cyo gushaka nzishakira umugore. Ufite umugore w'inzobe? Wabyaye se? Kanahubwo. Reka tube ex-large mumenye ko Rwabutabara afite umugore mwiza mushobora kushokayo yagiye gashoke mu niyo gahambirwe. Na Kivumbi mwakoranye indirimbo mu busanzwe ifite views zingahe? Yaratwitse ifite views zingahe? Zinyereka nyereka wita ifite zingahe? Ibyo 101 nabyo ni ibya Kivumbi kubera ko yagaragaye muri iyo ndirimbo. Twinjire mu ndirimbo Teta ifite views zingahe? 2,200,000. Sawa, iyo ndirimbo cyangwa ntabwo yashatse, ntabwo uriya mupeti yagiye amuha n'amafaranga ngo baze bayirikodinga na Kabyanga. Ibyo byose mbivuge. Akamubwira ngo ngwino iyi ndirimbo tuyikorane, akanga kuza kuyiririmbamo. Yashoboraga no kudatwika. Byagenze gute? Nyuma yaho ntabwo yandikiye Kida akamusaba yuko ngo bazaza ngo bakorane remix. Reka yaranze kuririmba muri original. Nibyo se? Buretse turacyari kugendana. Ndagira ngo mbanze nkwe ku buryo imizimire y'abantu. Ndi fake wa mabyi wazaje gufollowinga abantu ba original. Wabuze original wamabye. Ngo komeza ubimbwire. Surabizwi n'icyuma. Uzi ko bose gato gahembaga neza, ariko ahandi ahereye ambembera nda nubwo ndigurira isuti. Amafaranga ahembaga umuntu nda n'ikintu yamumarira. Ikimbabaje ndakamennye karamenetse umwana wanjye ndi kukumva. Njyewe uru rugo sindi umaze mu kwezi, ntabwo maze ukwezi munshingira. Ukwezi ntikwihiritse. Ntabwo kuba ukwezi utahise usama amadede. Oya, ntabwo ari si ikibazo cyo gusama. Gusama wasama se, wasama nta cyabaye. Erega buriya umunyarwanda wasama nta cyabaye ra. Ubu ngubu ngiye kuko mwanyohereje aha ngaha muri ubu ukuntu mbona nicaye niko bimeze. Rero niba njyewe hano ntabwo naje kubara amabati, sinaje kurya imigati, Ureshya n'inkondo y'umura. Sinaje kwicara mu nzu nziza, sinaje kureba, sinaje kugenda mu modoka nziza, sinaje kurya amafaranga, umva naje ibyishimo by'umugore nanjye ndabikeneye. Ukwezi kose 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 umuntu adashobora no guhindukira, adashobora no kumukoraho, umukoraho akigizwa iriya, warangiza ngo watetse, ngo uzi guteka, ngo uzi kugira gute, ngo uzi kubyina, ngo uzi kugira gute, nushaka ubuze iki. Ora tureke ikiganiro ubutaha uzabona. Nta kintu ushoboye na kimwe. Mwese murakuru n'amahirwe hano harimo abagabo, muraza tujya gukora ubu. Njyewe nta kibazo na mfite, njyewe ndi muzima pe. Muzima se niba uri njyewe ndi original. Muzima hehe umuntu umaze ukwezi mu rugo abana n'umugore nanjye ko nguhaye umwanya mubana mu buriri murarana udashobora no ukwezi, ariko ukwezi iminsi 30 muri kuyumva. Ukwezi turi mu nzu imwe, turi mu cyumba kimwe. Dore amazi yamezemo, dore amazi yamezemo. Ni gute umugabo amara icyumweru cyose atarakubita umugore? Akwiyamye ma, akwiyamye sha. Ewe bita amabuno mato yirinda gusura. Kuri kose iyo asuze arisebya. Atarasohoka wenda ngo ajye hanze y'urugo, twirirwana muri iyi nzu ukwezi iminsi 30. Nta soni ngo nta kibazo ufite, wavuze ikibazo ufite. Jewe nta kibazo mfite. Niba nta rero umwana icyamuzanye cyamukuye iwabo kuki? None se narakimwiye? Yabuze iki se? Nabona warakimpaye se? Dore dore hari cyabuze. Reka nanjye mvuge. Jewe reka nkubwire, njyewe mureke mbabwire. Reka nanjye mvuge. Dore n'ibi byose ntabwo atega amatwi ngo abanze yumve umuntu amenye ikibazo nanjye. Njyewe narabanisha bugufi iminsi 30 irashize, naciye bugufi. Ukuntu uvuga muba muryamye mukagira gute, hari ukuntu ugera aho ngaho ukabona umuntu arimo arakora muri ronge. Yego ronge. Siyo mpamvu kuzana umugore vuba ari bibi. Umva se sheri. Umugongo se ronge yayibona. Yanteye umugongo se. Genda byuha ndabizi. Nta kibazo mfite. Ni gutya. Niyo wamukora he, niyo wamukora he, niyo wagira ugusebanya. Onye umukobwa ubu wamurongora gute? Iyo ndi atuma umurongora. I command things to go well. Make progress. Advance. Nutavuga ikintu na kimwe ndaguheka. Which means ko nta gisubizo ushaka. Nijye kubaza ariko nutavuga ikintu na kimwe ndaguhera. Okay. Uri tayari? Tayari umaze kuvuga. Aha ngaho niho tukaba tugiye gutangira. Ngaho reka dusengere abantu bamaze guseka. Abantu dusekeje. Reka tubasengere Imana ibahe umugisha. Mana iri dake na Sodoma na Gomora. Cyuzuye amakende makatu. Kiwerewere. Tugaruje kugushima no kuguhimbaza kubw'ibyo tukundo rwawe muri ino si yawe. Aba bantu bose ubaha umugisha. Kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bagenda imbere, ubagenda imbere, nabo bakugenda inyuma, ugenda ubahindukirira, ubahindura nabo amateka, kandi nabo mu minsi iri imbere nyakuhora kuko bona bazanteza imbere. Nanjye njye mbona yuko nambaye ipata ya cyubuta nziza nyakuhora ku ngoma. Nsebye nk'ingingo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Umugore wa ADEPR yigeze kunterura amankubita ku mugongo, arambwira ngo umva umunyenga w'Imana. Batangaye umutaka yo. Arambwira ngo iyo mbimenya cyagiye nataye nari gufata Yesu, kareka ibindangaza nkifatira Yesu tukabana karamata, iyo mbimenya. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Wa byiza cyane, kuraje kuraje. Le monde part en couille. Nous sommes. Bigira gutya.